Yesu nashimwe cyane dushimye imana y'ubutabazi n'imbaraga n'ubutware n'ubushobozi imana yatwimanye mu myaka irenze bugingo bwacu byaduhigaga byari byinshi so kubera imbaraga zacu cyangwa ubwenge bwacu cyangwa se amashuri twize cyangwa aho dukomoka ahubwo ni imbabazi z'imana ni umugambi w'imana rero uyu munsi twazanye ijambo rikomeye ariko mbere yuko ndibabwira reka mabwire uko nitwa nitwa Hakizimana Théophile Evangeliste shimye imana yemeye ko uyu munsi tugukorana namwe ikiganiro cy'ijambo ry'imana kugira ngo muri Kristo Yesu tubashe gukomezwa n'ijambo rya ryiwe ijambo rero tugiye kwigaho turi burisange muri Mariko ibice 7 umurongo waho wa 31 mbere yuko rero twinjira muri cyo cyanditswe reka tubanze dushime imana Data mu izina rya Yesu Kristo Imana y'imbaraga n'ubutwari n'ubushobozi tugushimiye ukora kandi ukiranuka tugushimiye data twese mwiza tugushimiye kuri ubuhungiro kandi ukaba imbaraga n'ubutware mu izina rya Yesu Kristo tugiye kumva ijambo ryawe reka kubane natwe iri jambo tugiye kumva reka ricengere imitima yacu reka ryubake inkingi z'imitima reka dushyigikire kandi ukomeze kutwimana amaraso yawe adutwikire ukomeze kutubera amaso ijambo ryawe ryarambiye ngo ntabazana gutabara kandi nkwereke ibikomeye birije utabasha kumenya iri jambo tugiye kumva ridukomereza imitima ijambo tugiye kumva ridukomereza ubuzima ijambo tugiye kumva riduhindurira amateka ijambo tugiye kumva ritwambutse ibigeragezo n'amakuba twabaye mu gihe kirekire imana iduhindurira amateka urakoze nyakubahwa imana uri muntu wese ugiye kumva iri jambo yabo umubyeyi yabo umugabo yabo umusore yabo umukobwa yabo ingeri yose mwami ihazwe n'iri jambo kandi rigira ikintu rihindura ku buzima bwa buri wese uri buryumvisha amatwi urakoze kubikoze kandi ukabikorera ko ashako kuri uwera mu izina rya Kristo Yesu amen jambo tugiye kwigaho ni jambo dusanga muri Mariko ibice 7 murongo wa 31 reka badusomere icyo cyanditswe tubashe gukomera Imana muje baho umugisha kadusome mu izina rya Yesu Mariko ibice 7 murongo wa 31 Arumutwa amagambo uvuze ngo Yesu akiza igipfamatwi kandi kidedemanga. Yesu akiza igipfamatwi kandi kidedemanga. 31 aravuze ngo ava mu gihugu cy'Itiro. Ava mu gihugu cy'Itiro. Anyura Isidoni. Anyura Isidoni. Agera ku nyanja y'Igalilaya. Agera ku nyanja y'Igalilaya. Anyuze hagati y'Idekapoli. Yaranyuze hagati y'Idekapoli. Bamuzanira igipfamatwi kandi kidedemanga. Bamuzanira igipfamatwi kandi kidedemanga. Baramwinginga ngo agishyireho ikiganza. Baramwinginga ngo agishyireho ikiganza. Agikura mu bantu. Arangije agikura mu bantu aracihererana agishyira intoki mu matwi acira amacanwe agikora ku rurimi arangije agikora ku rurimi ararama areba mu ijuru asuhuza umutima aracibwira ati efata bisobanurwa ngo zibuka amatwiye arazibuka ahera ko arazibuka ntananya y'ururimi rwe irahambuka avuga neza arangije avuga neza amen amena mana mwijire rw'umugisha Elifas atugejejeho uburyo iri jambo riteye rwose uburyo Yesu yakijije igipfamatwi kandi kidedemanga haleluya amen ahangaha Yesu yakoresheje itegeko aho yabwiye igipfamatwi ngo efata zibuka yakoresheje itegeko yaravuze ngo efata bisobanurwa ngo zibuka uwaruzibye arazibuka bivuga ngo ni itegeko yakoresheje uyu munsi Yesu akoresha itegeko ku buzima bw'ibyari bikugoye uyu munsi Yesu akoresha itegeko ku burwayi bwakunaniye uyu munsi Yesu akoresha itegeko ku magambo wavuzwe agira iherezo n'igarukiro uyu munsi Yesu akoresha itegeko ku burwayi umaranye igihe kirekire bwanze gukira haleluya uyu munsi Yesu akoresha itegeko
kumbaraga z'ibintu byaguhagurukiye utari kubonera igisubizo uyu munsi bigira iherezo mu izina rya Yesu. Yesu akoresha itegeko guheshe Kanani yawe. Yesu akoresha itegeko agukize ubugumbu maranye igihe kirekire. Yesu akoresha itegeko aguheshe iyi perimo maze igihe uhiga warabuze. Yesu akoresha itegeko aguhe iyi passport ihize igihe kirekire ukaba utari kuyibona cyangwa se iyi visa. Yesu akoresha itegeko aguha umugisha wa Kanani yawe mu izina rya Yesu. Birashoboka ko umaze igihe kirekire ubishaka ariko ntubigereho kubera ko bitaragera mu itegeko ry'akanwa ka Kristo, kubera ko bitaragera mu itegeko ry'icyo Imana yagambiriye kugukorera. Uyu munsi itegeko rya Yesu niriza, ibintu birahinduka. Itegeko rya Yesu niriza, amagambo arashira. Itegeko rya Yesu niriza, amakuba arakurwaho. Itegeko rya Yesu niriza, inzandiko bandika uyu munsi zirateshwa agaciro. Itegeko rya Yesu niriza, biraza kugenda neza. Reka bihutishije badusomere muri Esteri ibice bitandatu murongo waho wa mbere, naho batubwira ukuntu bimeze. Itegeko rya Yesu niriza, hari ibintu biri bihinduka ku buzima bwawe. Hari amakuba ari bugutinye, hari uburwayi buri bugutinye kubera ko itegeko rya Yesu ryaje. Itegeko rya Yesu ryaje, itegeko rya Yesu ryaje. Esteri gatandatu umurongo waho wa mbere, hari umutwe w'amagambo uvuze ngo umwami amenya ko Moridekayi ari we wamuburiye. Umwami amenya yuko Moridekayi ari we wamuburiye. Iryo joro umwami abura ibitotsi. Iryo joro muri iryo joro, iryo joro umwami abura ibitotsi. Niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge. Barategeka bati nimunzanire igitabo cy'ubucurabwenge bagisomera umwami. Barangije bagisomera umwami, asanga byanditswe yuko, basanga byaranditswe yuko Moridekayi ari wewe wareze abagabo babiri. Moridekayi wari we wareze abagabo babiri b'inkone, bo mu nkone z'umwami. Yego, zarindaga irembo, zarindaga irembo. Ah, biravuze ngo Bigatini na Tereshi. Na Tereshi. Yuko bashakaga kwica umwami. Yuko bashakaga kwica umwami. Asuwerusi. Umwami arabaza ati, umwami arabaza ati, mbese Moridekayi wo? Mbese Moridekayi wo? Hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe? Hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe? Bamwitura ibyo. Bamwitura ibyo ngibyo. Abagaragu b'umwami babahereza baramusubiza bati, abagaragu b'umwami babahereza baramusubiza bati, ntacyo yahawe. Habe nta kintu yigeze ahabwa. Umwami arabaza ati, umwami arabaza ati, ninde uri mu rugo? Ninde uri mu rugo? Kandi ubwo Hamani yari ahagaze mu rugo, kandi ubwo Hamani yari ahagaze mu rugo rw'imbere y'ibwami, rw'imbere aho ibwami, azanywe no kuva no kuvana umwami ngo amusabe, azanywe no kuvugana n'umwami ngo amusabe kumanika Moridekayi, kumanika Moridekayi kugiti, kugiti yamuteguri, yamuteguri. Yego, abagaragu b'umwami baramusubiza bati, abagaragu b'umwami baramusubiza bati, Hamani niwe uri mu rugo. Erega burya nubundi wa mwami ukubizi nibisanzwe nawe urabisobanukiwe. Yego, Hamani nubundi niwe uri mu rugo, niwe uri hafi yawe. Yego, umwami ati naze. Umwami ati naze. Nuko Hamani araza. Nuko Hamani araza. Umwami aramubaza ati, umwami aramubaza ati, umuntu umwami akunze. Mbese Hamani we, Hama. Yego. Hamani. Umuntu umwami akunze kubaha. Umuntu umwami akunze kubaha. Agirirwa ati. Yagirirwa ate. Haleluya. Amina. Hamani aribwira ati, mu mutima wa Hamani yizamuza ibicira atangira kwitekerezaho. Aribwira mu mutima ati, hari uwo umwami yakunda kubaha kunduta. Ati hari umuntu umwami akunda kubaha kunduta. Hamani asubiza umwami ati, Hamani arangije asubiza umwami ati, umwami akunze kubaha. Ese umwami akunze kubaha? Bazane imyambaro y'ubwami. Uwo nguwo umwami akunze kubaha, bazane imyambaro y'ubwami. Umwami ajya yambara. Umwami ajya yambara. Nifarashi umwami agenderaho. Nifarashi umwami agendaho. Itamirijwe ikamba ry'ubwami. Itamirijwe ikamba ry'ubwami. Maze iyo myambaro. Maze iyo myambaro. Niyo farashi. Niyo farashi. Babihe umwe. Babihe umwe. Wo mu batware b'umwami. Wo mu batware bahi ubwami. Barusha abandi gukomera. Barusha abandi gukomera. Bayambike uwo muntu. Bayambike uwo muntu. Umwami akunze kubaha. Umwami akunze kubaha. Bamugendeshe mu nzira yo mu murwa, mu nzira yo mu murwa. Ahetswe niyo farashi, ahetswe niyo farashi. Barangurure imbere ye, barangurire imbere ye. Bati, bati yewe. Uko niko bazajya bagenza, uko niko bazajya bagenza. Umuntu umwami akunze kubaha. Haleluya, haleluya.
Nuko umwami abwira Hamani ati Hamani abwira umwami umwami abwira Hamani ati huta karame karame ihuta wende huta huta yego yego wende imyambaro ni farashi uko bavuze yego ubigenze utyo ubigenze utyo Mordekayi Mordekayi umuyuda umuyuda wicara ku irembo ry'ibwami wicara ku irembo ry'ibwami ntihagira ikintu kibura uramenye uramenye ntihagira ikintu na kimwe mu byo uvuze byose mu byo uvuze byose haleluya mu byo utekereje byose yego mu byo byose wavuze ibyo byiza byose witatse wishize ntihagira ikintu na kimwe kibura mu byo uvuze utagikoreye Mordekayi nuko Hamani ajyana imyambaro n'ifarashi nuko Hamani ajyana imyambaro n'ifarashi yambika Mordekayi arangije yambika Mordekayi amugendesha inzira yo mu murwa amugendesha mu nzira yo mu murwa ahetswe n'ifarashi ahetswe n'iyo farashi arangurira imbere ye ati arangurira imbere ye uku niko bazajya bagenza uku niko bazajya bagenza umuntu mwana akunze kuba haleluya le pikita le bore fore waya bine dry in stika haleluya atuku niko bazajya bagenza umuntu mwana akunze kubaha haleluya amina umwami akunze kubaha nuko bazajya bamugeza iri ni tegeko ryari rivuye mu kanwa k'umwami haleluya mbere yuko Erifata dukomereza imbere gatoya iri ni tegeko ryari rivuye mu kanwa k'umwami umwami yararose inzozi amaze kurota inzozi yinjira mu bitabo yinjira mu bitabo atangira gusoma ibyo amateka y'ibwami ibyabaye abarinzi ibyo bakoze buri kimwe cyose baragambirira batangira gutekereza ibyabaye ndetse batekereza uwakijije uwagiriye umwami neza batekereza ibye ineza y'uwakoreye iby'umwami baravuga bati umuntu akwiye kugirirwa neza uyu muntu akwiye gutabarwa uyu muntu akwiye kugirirwa neza agahabwa agaciro ke batangira kumutekereza no kumutekerereza kubera iki kubivuye mu mbaraga z'itegeko itegeko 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 rero itegeko rihindura ibintu itegeko rihindura amateka itegeko ritanga ijambo itegeko rirahumanura itegeko rituma ukurwa ku musozi ukajyanwa ku wundi itegeko rituma uva mu nzu y'imbohe itegeko rituma winjira mu nzu y'imbohe itegeko rituma wakira itegeko rituma usaba ugahabwa itegeko rituma ukira kubera ko aho twasomye mbere ijambo ryatubwiye ngo Yesu aturuka mu gihugu cy'Itiro aho yajyaga ku uwo musozi ngo ahasanga ngo hari uwari urwaye ngo urwaye amatwi ngo wikirage utabasha kuvuga ngo kandi anadedemanga warangije ngo amukura mu bantu ngo arangije aramwihererana ngo warangije ngo aravuga ngo efata bisobanurwa ngo zibuka imana izibure imigisha yawe imana izibure ijambo ryawe imana izibure agaciro kawe imana izibure ubuzima bwawe imana izibure iterambere ryawe imana izibure amateka yawe hari ibintu bagiye basiribanga kubera ko nategeko ryahabaye ariko itegeko rije ravuze ngo uyu munsi iva ku irembo umva ko Mordekayi yakuye ku irembo kubera iki kubera itegeko haleluya uyu mwana wari ufite iki ubumuga bwo kurwara mu matwi yakuweho igeragezwa yakuweho amakuba yakuweho uburwayi yakuweho kubikirage akurwaho kuba igipfamatwi hanyuma arumva abaho aba muzima bivuga ngo efata bisobanurwa ngo zibuka arangije arazibuka hari habaye imbaraga zitegeko imana ikintu wari warabuze imana igishyireho itegeko kize ku buzima bwawe agaciro wari warabuze imana ibishyire mu itegeko kaze ku buzima bwawe amashuri warabura warabuze kwiga uyu munsi imana ibishyire mu itegeko ujye ku ishuri haleluya ndahanurira ubuzima bwawe mu mbaraga z'itegeko ryo kwakira itegeko ryo kugirirwa neza itegeko ryo guhabwa ijambo itegeko ryo guhabwa agaciro itegeko ryo kugirirwa n'imana iteka riguhame umugisha w'imana ukomeho itegeko ry'imana rigutegekera ibyo wabuze bikugarukira itegeko ry'imana riguhesha agaciro muri rubanda itegeko ry'imana ryimura ibizira ku buzima bwawe no ku gihugu cyawe itegeko ry'imana riguhesha agaciro wambuwe nako wariganyijwe itegeko ry'imana riguhindurira amateka mu izina rya Yesu imana inyuranye amaboko amen imana ikuramire kandi kwimana igushyigikire ndahanurira ubuzima bwawe mu mbaraga z'itegeko byarabaye igihe kimwe Pahuro na Sira bakoresha itegeko birakunda haleluya amen igihe kimwe ku irembo ryiza ibyabaye mwarabibonye bahagurutse ikirema kijya mu nzu y'imana baravuze ngo nta kintu dufite ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu baravuga ngo
Icyo dufite tujye kwamwiza rye. Baba ngo haguruka ukorera buri bwawe wigendere. Ahaguruka ajya gutambira Imana n'abandi mu rusengero. Ijo ni imbaraga zitegeko. Ijo ni itegeko. Itegeko uyu munsi rikugereho. Itegeko uyu munsi riguhindurira izina. Itegeko uyu munsi guhesha ijambo. Imana mwijire baho umugisha. Amen.